izi mpinduka zaje zaje ari mpinduka zigamije bitewe nuko turi kugenda tugabanya mu mubare ariko ntabwo bivuze ngo twirare kuba bavuze ngo 50% kubahagaze muri bisi nini n'100% mu myanya yose ntabwo bivuze ngo dukomeze twirare ahubwo ingamba ziracyari za zindi covid nahiraje ingamba ni za zindi no gukomeza gukurikiza amabwiriza tugezwe n'inzego zibishinzwe nko gukaraba intoki buri kanya kandi neza cyangwa dukoresheje hand sanitizer cyangwa alcohol yabugenewe tukambara n'agapfukamunwa tugakomeza kumenya ko corona nahirajya tugakomeza guhangana nayo mpaka kandi tuzayitsinda.